urumva burugumestre yaragezana ibyuma bikoni nka aravuga ati ni mu mukoni ndebe kwa tanyeganyega haleluya ariko ndashimiye imana ishoboye byose imana mvuga niyo nabonye uyu Yesu mvuga nuwo nabonye hari bitangaza yankoreye bikomeye cyane nyuma y'ibyo kunkona ubwo ngubwo nibwo twaje gukora gatsiko kamabandi uki muri Tanzania cyangwa ari wara bagakoreye Burundi Burundi wari warafunguva muri Tanzania ugi Burundi ngi Burundi kuko nubundi niho nabaga nabaga ibujumbura ubwo rero ubwo buzima ntabwo naje kubwihanganira twaje gukora ku gatsiko rero batwitaga Association de Bande Manifesteurs Bisivore Qualifié Gatarina Association de Bande Manifesteurs Bisivore Qualifié Gatarina kakoze mu Rwanda no mu Burundi no muri ibi bihugu byose duturanye mwara ako gatsiko karabantu hangaye ibintu nariye nayo masogisi nariye kindi kintu nariye ni bibiliya nari mfite bibiliya rero ikwihe ku kigero tarake ariko noneho reka nkubwira kaga twahuye nako ubwo ngubwo twari 45 baragenda badushyira hano bita muri collection ni muri gereza ya Mpimba ariko bari bafite ahantu bari barateguye habi cyane uwo bashakaga kwica niho bamushyiraga baragenda bakigenda batushyiramo muri collection muri muntu wese akumba babiri barangije bamaze kudushyiramo batwikisha inzara babantu bose uko ari 45 ngira ngo byihutishe bose barapfuye hapfuye 44 nashaka nkubwire ngo ko byari bikomeye muri abo babiri uko bagendaga badufunga turi babiri umwe mugenzi we yarapfuye yanga kuvuga ko yapfuye ngo batamujyana ahubwo ajya murya kandi yamutunze igihe amurya ariko uwo nawe yaramumaze arapfa Zaburi nshya basuje bakunzi ba Zaburi nshya amahoro y'Imana n'abane namwe kuri kamera ni Tsiri Jabo turi kumwe n'umubyeyi masugaragara nk'ukuze yatwibwira kugira ngo dukomezanye mu kiganiro tuziranye nitwa Rutabayiro Foste nkomoka mu majyepfo ni naho naje nturuka muri AR Nyanza yego ari naho nkorera umurimo w'Imana ndo muvugabutumwa aba n'umuririmbyi akunda rero no gusenga cyane bitewe n'ibitangaza Imana yagiye inkorera nkunda gusenga cyane kurusha ibindi byose nkora Imana ishimwe cyane abantu benshi ntago bakunda gusenga cyane birantunguye abenshi bavuga ubutumwa n'abaririmbyi bagira n'indi mirimo bakora mu itorero ntago bakunda gusenga cyane kuko bavuga ko bibavuna yego kumva rero ko hari umuntu ubikunda kuruta ibindi umuntu aba ari special aba ari ikintu yahuriye nayo cyumwe gusenga yego Imana ishimwe ku mazina izina ry'umubyeyi kugira ngo ibyo dukoresha byoroshye bita papa bita papa Boneri papa Boneri yego impamvu yita nifutira gukoresha papa Boneri izina ry'icyubahiro yego muri rusange abantu bakoresha ku babyeyi mbere ko rero dutangira ngo twinjire mu buhamya tunamenye n'impamvu waje gukunda gusenga cyane kuruta ibindi yego kuko ibyo byose uvuze ko ari n'iby'Imana yago hari n'ibitangaza by'Imana waboneyemo nabo bibonye byinshi cyane yego hari n'inshuti yacu turi ruhande tujye kuyinginga turagize Imana tubone gukomeza yego turagushimiye mwami Imana yacu tugushimiye kugira neza kwawe amina urukundo rwawe rutangaje yego turagushimiye kuko twemereye kuba turi muri iki cyicaro kuri Imana turagusabye ngo ubane natwe gahunda zose ziyoborwe nawe kandi Imana n'umwana n'umwuka wera biganze muri twebwe mu izina rya Yesu Kristo amen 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 haleluya Imana ishimwe cyane kandi icyubahiro
Imana iri kumwe natwe. Yego. Kuko naje gusobanukirwa ko buri munsi na buri gikorwa dukora. Yego. Cyo kubwami bw'Imana. Buri niba yaragiteguye. Kandi ntaga igikorera ubusa. Yego. Ntaga igikorera ubusa. Ntabwo yagikorera ubusa. Yego. Ratuganiriza dutangiye tuganira ko waje kwakira Yesu Kristo sinzira se haba harabakira Yesu Kristo hari ibyo barokoye yego n'abakira Yesu Kristo ari ukugira ngo barokore ibyo bari kuzahura nabyo turabizi Yesu Kristo yakira abantu bamwakira mu buryo bwinshi butandukanye yego ubwo rero tuganiriza iyo nzira nuko waje gukunda gusenga gusenga kuko kimwe mu bibuze mu bakristo b'iminsi ntago barimo kubura urukundo rwo gusenga kandi bikabatera kugamburura vuba mu makuba yego karibu je rero impamvu nkunda gusenga nkabirutisha ibindi nuko ari ibindi byinshi byinshi naciyemo mbicamo bitandukanye byose rero naje gusanga ikiruta byose ari ugusenga Imana. Amen. Dawidi yaravuze ngo nabikije ijambo ryanjye mu mutima wanjye, ijambo ry'Imana mu mutima wanjye ngo kugira ngo ntazayicumuraho. Yego. Sanga Dawidi yarakoze ikintu gikomeye cyane. Kubika ijambo ry'Imana biruta kubika ibindi byose. Biruta kubika amafaranga cyane. Biruta kubika inka. Biruta kubika ibintu abantu byinshi bakunze kubika. Nanjye iyo mba narakoze nka Dawidi bishoboka yuko atari nuko mba meze, ariko aho menye Imana nubwo nayimenye bitinze naje gusanga iruta byose ntayivaho. Amen. Uravuze ngo nubwo wayimenye bitinze mbere yuko wa umvije ijwi ngo witave yego cyangwa se mbere yuko ukingurirwa komanga kurugi kuko ijambo ry'Imana Yesu yavuze ngo ndakomanga ngo numve ijwi ryanjye unkingurire ndije ariko hari abantu bakinangiye batarakingurira Yesu yego mbere waciyemo mu biki bituma uyu munsi uvuga ngo yaba narabimenye akiri kare yego rwose nakabaye naritabye nuko ibyo mvuga niko bimeze. Hari abantu benshi tujya tuganira bakamu buhamya bakambwira ukuntu bakijijwe bakira abasore kandi bakijijwe bakira abana barimo n'uyu twicaranye waruriho abimbwira rero jyewe nkatekereza ku byanjye jyewe mu by'ukuri ndi umusore nakunze kwirukanka mu by'isi kuruta iby'Imana kuko ni Imana ubirebye nta niyo narinzi yego navukiye mu rugo ba data na mama ari abakristo baba katolike basenga Imana yego bavuga ishapure bagira gute ariko agakiza bagakora ibyo barangiza bakanara gusa barangiza bakanaterekera bagakeza abami babiri rero muri ubwo buryo nanjye nkura muri ubwo buryo nukuvuga ngo Imana najyaga gusenga gusa ariko ngasenga bya bindi y'imihango byo kucyumweru by'imihango ubwo rero ntazi byari byo kuko ibintu byinshi naciye mu bintu byinshi cyane ariko Yesu yaje kungera neza niyo mpamvu mvuga ngo jyewe sinzanamureka. Yesu yakurokoye nko ku myaka ingahe? Yandokoye rwose ndi mu myaka muri za mirongo 35 mirongo itatu nera kubyaje umusaruro mu cyane rwose naramukoreye mu buryo buhagije yabuhemba nkuko Yesu ahemba mba ndi umuntu ukize cyane kuruta abandi bantu bose ariko icyo yampembye ni imigozi ni ukumbambira ni ukumfunga ni inguma izumbarana na mugahanga n'ibindi byose nta kiza yigeza ampemba Satani cyahemba ni urupfu. Dusubiye inyuma muri icyo gihe wamaze utaramenya ukuri cyangwa se utarayishurirwa Yesu warumva wajyaga gusenga mu kiliziya ariko kanabivanga n'iyindi mirimo ya kamere yego y'umwanzi yagutwazaga igitugu yego waciye mu yihe mirimo ububona yari mibi kuruta iyindi imibi ubundi
ntangira ngeze mu busore mbese ngeze mu myaka gutangira mu myaka 18 nari umusambanyi kuko natangiye gusambana mfite imyaka 18 20 gutyo nkorera mu bintu nk'ibyo nirukanka inyuma y'abakobwa nkanywa inzoga nkanasinda nkarwana ibyo byose narabikoraga kuko nari umurwanyi pe nari umurwanyi wa wundi abantu baza guhururiza abandi bakajya baza no kunshotora ngo barebe uko ndwana aricyo kibazanye kuko bari bazi ko nzi kurwana cyane kandi koko nange ndabizi kuko abantu batanu ntibampagararaga imbere abantu 10 ntibahagararaga imbere yanjye nari wa muntu urwana nkari muri soko ubwo urumva ko ibyaha nari narabigiyemo cyane ariko hari ibindi byaha naje gukora nyuma y'ibyo. Uwo mujinyi umeze gutyo rero arakwihe. Uwo mujinyi umeze gutyo ni za karande ngira ngo zo mu miryango. Nuko no kuba narindi mwiyo myuka nyine yo kurwana n'ubusambanye nibike. Buryo umuntu akoreshwa n'abadayimoni agira ni imbaraga. Imbaraga za gishitani. Satana amutiza imbaraga. Amutiza imbaraga. Rero izo mbaraga nari mfite sinavuga ngo nizange. Kuko abantu barantinyaga, nta bantu 10 banshotoraga n'abasore bose barantinyaga. Kubera riri byo byose bigatuma nanje nishyira hejuru kubaha Imana nti kwari kundimo no kuyimenya nti byari birimo ariko rero ibyo si byo gusa kuko hari ibindi bibi naje gukora nyuma kuko naje kuba umujura ukomeye cyane kuko nabanje kuba umufroderi nkorera amafaranga ngenda muri ibi bihugu byose ubona duturanye ndi umusore nshakisha amafaranga ndanayagira yewe menshi cyane ariko mu nyuma nza kugira ikibazo cyuko hari igihe nagiye muri Tanzania banyambura amafaranga menshi cyane banyambuye baranamfunga umwaka wose mfungurwa mfite ibibazo by'ubukene kandi naramenye bari bagufungiye muri Tanzania bamfungira fraud banyambura ibintu nari mfite byose n'amafaranga yose barangije bananamfunga umwaka muzima muri uko gufungurwa rero nananiwe kwihanganira ubuzima kuko nari nimenyereye ubuzima bwiza urumva umuntu umubwira mu ruzima nararaga mu mahoteli za Mwanza hoteli izo bita za Tanzania night za hehe Kigali naza naho nuko najya muri Uganda nuko najya muri Kenya nuko hose najyayo aho hakurya muri Kongo hose bwabagara ubuzima bwiza ubwo buzima rero bwari nari naramenyereye bwo kunywa amayoga kuryamana n'abakobwa beza n'ibiki byose no kurama mu mahoteli meza mbonye bishize ndavuga ngo bise nabisporta sinshobora kwihanganira ubu bukene bumeze gutya ubwo ngubwo nibwo twaje gukora gatsiko kamabandi ukiye muri Tanzania cyangwa ari warahaga bagakoreye Burundi warafunguva muri Tanzania ugi Burundi ngi Burundi kuko nubundi niho nabaga i Bujumbura ubwo rero ubwo buzima ntabwo naje kubwihanganira twaje gukora ku gatsiko rero batwitaga Association de Bande Malfaiteurs Bisivore Qualifié Gatarina Association de Bande Malfaiteurs Police Vol Qualifié Gatarina kakoze mu Rwanda no mu Burundi no muri ibi bihugu byose duturanye Yesu Kristo mwara ako gatsiko kari abantu hangaye kari ke twari byaterwaga nka kuriya bakinnyi b'umupira bakina burya abakinnyi b'umupira uno munsi uko bakinnyi urabizeje siko basubaza yego wajyaga kuri tere yagakina nabi twamukuragamo tugashyira mundi kuko hari aho twageraga bikaba ngombwa ko twata ku mugi uwo twabonaga rero asubira inyuma akagira ubwoba twarambwiraga gutahane tuzakujya mukajya gutera umugi wose twarawuteraga kandi tukawuhindisha umushyitsi akukigiye mwabaga mufite n'intwaro ntwaro twakoreshaga se twatangije amabuye amabuye kuryana kubikubwiye iyo umuntu arimo imyuka mibi
iyo umuntu harimo imyuka mibi bwa mbere we ntatinye twahanganaga n'abafite imbunda haraho twanajyaga bakaturasa ariko twe ntiduhunge bakarasa ariko tukiba tukabitahana aho ngaho nicyo narengiye kwibaza ukuntu mwateraga ahantu hari imbunda nimukoresha amabuye oya ntubuge ntutinde ubitindeho nkakakanombe twagiyeyo muri 82 hayoboraga majoro bitaga nibagiwe se narye ariko mukanya n'indyibuka ndarikubwira hari mu majoro wahayoboraga tuhibye araza aravuga ngo aba ntabwo ari abajura ngo ahubwo ngo nabari baje gukorera kudeta Habyarimana ngo none barananiwe ariko amafaranga yo twarayajyanye kurumva ko tutari tworoshye ariko ntiyari twe yari abadayimoni imyuka mibi kuva i Burundi ukaza kwiba Kigali muri basirikare basirikare ubona n'ikindi gihugu mwayaga kuyi guteramo no muri Kongo za Bukavu za heza za Goma icyo gihe cy'ubujura cyangwa se ubwo buzima bw'ubujura muri iyo group yego wabumazemo igihe kingana iki ane gihe kinini ni igihe kinini kuko ntabwo habuzemwe nk'imyaka 5 nk'imyaka 5 ubuzima nyuma yo kuva mu buforoderi nyuma yo gufungurwa noneho winjira mu buzima bw'ubandi bwo gushakisha amafaranga kandi urumva mwe mwagendaga mwateraga igitero ubundi yego kwari ugutera igitero ntagara kuvuga ngo umpora nawe ndamwiba kwari ugutera igitero twateraga igitero ariko rero twabaga dufite n'abantu badushakishiriza amakuru dukoresha bakadushakira amakuru y'ahantu hari amafaranga menshi ku buryo nko mu Burundi ho twagiye dukoresha n'abakontabure mwari umutwe w'abo twakoreshaga abakontabure mbese tukagenda tukamwegera tukamwigibwira buryo ki aziba amafaranga akayazana akayavita yamara kuyavita tukahatera tukahabomora bikitwa ko ari abagatari n'abahateye kuko kese twarayimenaga cyangwa coffre tukayimena izi za sefu za twazitaga ibinongo kuko twarazimenaga rwose twarazimenaga ubwo rero iyo twabonaga tukagira amahirwe tukabona nka kontabure ufite amafaranga menshi ajera twamubwiraga buryo kine mbara amamiliyoni ari buyakuremo bitamuruhije akayazana tukayagabana nawe twamara kuyagabana nawe icyo twamufashaga twahitaga tuhatera igitero kuri ya haha ndakora tukahamenagura twamara kuhamenagura na ya coffre yarimo amafaranga tukayimenagura barangiza noneho ubwo ya mafaranga akayarya neza akavuga ko ari abajura bahateye kuko ari abajura bayadwa niko byateye kurumva nubwo buryo twarabukoreshaga witega gutabaye haburaho gato cyane ubwo buzima niki cyaje kubugukuramo iyo myaka 5 wari umazemo ni Yesu wabunkuyemo yansanze muri gereza mfunzwe nyuma y'iyo myaka 5 warongera ufatwa tuganira ukuntu byaje kugenda iyo nkuru ukuntu byaje kugenda nge ubundi ubwo nta nabwo nabitekerereje nabitekereje neza ubundi tuvuye aho iyo ayikanombe Kanombe mu Rwanda baraduhize cyane yego muvuye kwibonga ko mu mashoro baraduhize cyane baduhize cyane turaza duhunga nakubwo se mu majoro ahubwo ni ikigo cya gisirikare ni ikigo cya gisirikare twateye muri kantine ya gisirikare iri hari i Kanombe muri 82 ubwo ngubwo twahavuyeyo tuvayo duhunga tugiye dusubiye Bujumbura turaza tugeze ahantu Nyanza tuhahurira n'agatsiko k'abantu baratumenya burya reka nkubwire uko abana b'Imana bemenyana niko nabantu bemyuka mibe bamenyana tuza kumenyana n'agatsiko kari Nyanza hano nyine Nyanza yingiyi ya Butare baratubwira bati hari ahantu twagiye kwibahara tunanira none ko tuzi ko mwebwe muri aba expert mushoboye nta hantu hajya habananira
ko twamaze kumenya makuru yanyu ntimwadufasha tukajya kwibahana butansinda bwa kigoma twagiye kwiba abantu bariho bakora umuhanda bariho bakora uyu muhanda wa kaburimbo no wa kaburimbo butansinda bwa kigoma ni hano iruhande rw'ikigo cyaheto gitaramo za gitaga hafi ya za nuzaga za gatagara eh ubwo rero babitubwiye turabwira tutaho nubusa twiba no mu gisirikare tukiba mu mugi nkaswi butansinda bwa kigoma ubwo ngubwo baradusibije twariho tugiye bujumbura turagaruka rero ubwo ngubwo niho Imana yatangiye kunkorera mwagenda mwari mufite imodoka za ubundi haraho twibayishaga amamodoka kuko twari abashoferi umuntu yaragendaga akadema tugafata imodoka yawe twayisanga hanze wayiraje hanze n'umunyezamu tukamufata tukamuboha twarangiza tugafata imodoka tugafata isinga tugateranya tukayatsa tukagenda kwamara kuyibisha tukayisigaho tukigendera ukazafata imodoka yawe ni nyinshi cyane bagiye hano mu Rwanda bagiye bazitoraguraho twagiye tuzitazabo ntazo twabaga dukeneye ngo turazitwara kuko yitwaye wabaga wikurikije ikizibiti kugira ngo uzafatwe ntabwo rero ntabwo twazitwaraga ntabwo twazitwaraga ubwo rero tuva aho hantu twagiye kwiba utansinda bwa kigoma turangije operation turayikora irarangira ubwo bujura ntibwagendanaga no ntaye yahabagamo ko mumena amaraso abantu bagapfa oya nkanje ahantu hose nagendaga nimba ari ikintu nangaga ngira ngo ni nacyo cyatumye Imana indengera nimba ari ikintu nangaga ama groupe y'abandi bicana ntabwo nigeze gyewe nyakoresha kuko gye umuntu wakomeretsaga n'umuntu twahitaga tumusezerana tukambwira ntuzongera kugendana natwe kimwe no wanywaga urumogi eh ntabwo twagendanaga n'umuntu nk'urumogi kirazira ko twabaga tuzi ko yaduteza ibibazo buryo urumogi hari umuntu twigeze kujyana nawe tugiye kwiba yanyoye urumogi ahageze araryama arasinzira asinziriye buracye barahamufatira kandi bahamufatiye tuvuga amazina ubwo rero kuvugwa twahise turahira umuntu ukomeretsa umuntu nk'urumogi ntabwo twagendanaga twebwe icyo twabaga dushaka objectif yacu yaragushaka amafaranga kandi icyo twashakaga kwari ugukira kugira ngo byibura yenda tubireke kuko twumvaga tutashaka kubigira umwuga mwibaga amazi ashaka kubigira ntabwo twabishakaga ntabwo twabishakaga abagiye babigira umwuga twabibasizemo barapfa baranapfuye babifiriyemo rero twebwe ubwo ngubwo tugeze aho ngahe butansinda bwa kigoma twarahibye tumaze kwiba dufata inzira y'igatagara tugenda dusubira Inyanza abandi bantu je nayo mfite igikapu cyiza cyane kirimo n'imyenda yanjye ya makostime inkweto nabisizana mu ishyamba njya kubikura abandi baransiga bamaze kunsiga rero nza kuza mu muhanda ngenda genyine abantu b'ibutansinda bwa kigoma bafata imodoka baza badukurikiye baje badukuri mu maze kukwiba yego nyine baje badukurikiye rero noneho baradufa baje baransanga mu muhanda ko ni waruri imodoka yari abandi bari bagiye bansanze mu muhanda rero nta makuru nari mfite nenze ngo imodoka nivuye Kigali iyo menya ku iyo modoka barimo mba nagiye munsi y'umuhanda nkabakwepa gatoya bakatambuka bagahita batambuka ariko ntabwo nigeze mbimenya nagize ntiyambona imodoka irahagaze baramfashe bamfashe rero inkuru ibigeze no kuri burugumestri wayoboraga butansinda bwa kigoma aravuga ati rero uwo muntu wibye kwa kanaka ni mumwici yesi mushaka ndashaka kubona intumbi bese bamwe batangira kuba bati tumuteme abandi bati tu batangira kuvuga byinshi cyane kurumva bari batanze itegeko bari bagutanze itegeko ryaratanzwe ariko niyo mpamvu nyine nkubwi rya jambo natangije mvuga ngo Yesu uyu Yesu haleluya ntabwo nzamuvaho sinzanamureka kuko kuba ndiho niwe yanyimanya inshuro nyinshi ubu nizo yenda ngiye kuvuga ni nyinshi zitabarika kuko gye yaranyimanye butansinda bwa kigoma baranyishi barangije bajya no kubwira burugumestri bati twamwishe operation twayirangije araza hari ikimenyetso bankoreye gikomeye cyane yenda ntashatse kuvuga urumva burugumestri yaragiye azana ibyuma bikoni nka aravuga ati ni mu mukoni ndebe kwatanyeganyega haleluya
ariko ndashimiye Imana ishoboye byose. Iyi Imana mvuga niyo nabonye, uyu Yesu mvuga niyo nabonye, hari bitangaza yankoreye bikomeye cyane. Nyuma y'ibyo ubu mfite abana bane, ndangije abona ko napfuye byarangiye, kandi nari napfuye byarangiye, baragenda banjyana Inyanza muri Muruge bashyiramo. Aho iyo mpageze numva ibintu bihindutse, banumva ibintu bihindutse, baragenda bashyiramo. Igihe cyo guhamba kigeze, baje guhamba nyuma y'iminsi itatu, baje Yesu aranzura, ubu ndi muzima. Haleluya. Niyo mpamvu shima Imana cyane, kandi mvuga ngo nkunda gusenga, kandi nzahora senga igihe cyose nkiriho, igihe cyose nkiriho, ubuzima bwanjye bwose. Si nibyo gusa, reka nkubwire, nubwo naciye muri ibyo byose, nanga icyaha kuruta abandi bantu bose babaho hari, nanga icyaha n'igisa nacyo. Nukuri ntabwo ndi muri ba bantu b'iki gihe bishushanya, oye, cyaha ndakizi, nagiciyemo, naciye mu byaha byose, narasinze, naranyoye, narasambanye, naribye, nakoze ibibi byose, nta cyaha, nta cyaha. Ubu ngubu nkubwiye hari byinshi ntari buvuge. Aho mise nibaza uko urumva kuba wapfuye bwo nibyo nyine, narapfuye muri icyo gihe. Ugiye gupfa hari byo umuntu atekereza. Mu buzima buto maze kubaho muri iyi si, nabyita amahirwe cyangwa ibyago, nigeze na njya muri koma. Mu gihe cyo kugenda ruko umuntu agenda atekereza, uwo icyo gihe watekerezaga icyo uvuga ngo ngiye kuzira ibyo nari ndimo, bamaze kumfata, bamaze kumfata kuko kunyica, ko bari bamaze babivuze na numva ko ari ukunyica. Mu byukuri gye naravuze, batanze itegeko wumva, nari numva none se ntibari bamfite. Naravuze ngo Mana unyakire, noneho wibutse Imana, nyibutse Imana, kandi ubivuga weho n'umutima byose rwose. Numva n'ukuri, numva neza, ndavuga ngo ndapfuye, ariko nzi ko Imana igira imbabazi. Ndavuga ngo Mana, izo mbabazi kigiye utekerezaga zaruzi uko wahakirira aho hantu cyangwa oya, numvaga ntari bukire, gusa numvaga ntari bukire, gusa numvaga ndi bupfe byarangiye, ariko nkavuga ngo Imana inyakire. Numvaga ni nko kuvuga ngo Mana wewe ugira imbabazi, urambabarira ibyo nakoze. Yego, ariko kubaho ubwo kubaho uko birarangiye, kuko ba umuhoro wangarukiye kabiri ku ijosi, umugabo umwe ashaka kuntema, bakavuga ngo reka twekwirirwa tuvusha amaraso, ngo ahubwo turamwica nabi. Niko bana bikoze, barabisezerana, baragenda bafata ibiti binini cyane by'amaburiti, baracagagura, ndeba bashyira ikintu cya mbere bankubise ni iki, nahise mpfa numva ndapfuye birarangiye. Ubundi banyicaga ntumva, barakubise uyu mutwe uramenagurika, barakubita aya maguru yose, amagufa agenda avamo. Dore urabona ahangaha aya magufa yagiye avamo arataragurika, urabona biragende, ariko byose barakubita, imbavu zose barakubita, bararangiza, baranyica, mbese bararangiza. Abantu batangiye saa 11 za mu gitondo bakarangiza saa 10 za nimugoroba, nibwo bagiye kubwira burugumesitiri ko bandangije napfuye. Burugumesitiri arababwira ati kugira ngo menye ko yapfuye neza, ko sishaka ko uyu muntu aba muzima. Wateye igitero akaza kugaba muri komine yanjye, ndashaka kwapfa. Mu mwice ni igisambo cyafatiwe mu cyuho ni mu kici. Rero ubwo ngubwo bahise bakora icyo kimenyetso, ubwo rero barangije bajyanye kuri brigade Inyanza. Bangeje kuri brigade abapolisi cyangwa brigade abajandarume, icyo gihe niko bitwaga, bari abajandarume, baravuga bati twebwe ntidukeneye umurambo, twari dukeneye umuntu muzima. Aba bantu baratujengereje mu Rwanda, baratujengereje Kigali, baratujengereje ahantu hose, twari dukeneye gufata byibura n'umwe akatubwira na bagenzi be, akatubwira na n'uburyo bakoresha system zabo. None mutuzaniye umuntu wapfuye, none mutuzaniye umuntu wapfuye, mujyane umurambo wanyu. Baragendera bajugunya kwa muganga, kwa muganga nabo bajugunya bapfuye urahazi. Ubwo rero nyuma y'iminsi itatu naje kubaho, amakuru arakwirikana mu Rwanda hose yuko wakangutse. Njyewe ntabyo nawe ntubizi, nanjye simbizi, nanjye simbizi. Naje kwibona ndi mu bitaro, abajandarume babiri, umwe ari ku musegonderi epfo gitanda bicaye, barindiriye ko nzaba muzima ngo bazakoresha iki, ama interrogatoire.
muri make barako weho wakangutse bakoma ngo urahazutse n'uri muri moro cyane rwose nasansanga nabantu buri munsi abantu baza kureba batonda umunongo baza kureba tuje kureba cyagisambo cyazutse tuje kureba cyagisambo cyateye butsantansi ndabwa kigoma eh nuko ibintu nk'ibyo igisambo cy'umurundi amagambo nk'ayo cyateye mu Rwanda cyateye mu Rwanda nuko baba ndi mwakuranaga ntago bo bigeze basubira inyuma cyangwa nta makuru yabo bigeze umenya kuvoma aho ntabwo ndahagera aho ntabwo ndahagera eh kuko abo ngabo bahise bikomereza bigira Burundi bagi Bujumbura n'ubundi barakomeza nyine bazengereza Bujumbura n'ahandi hantu mu Burundi eh bakomeza gukora ibikorwa nk'ibyo ubwo rero jewe nashaka kukubwira nyine nyuma yo kugira gukyo yo usanga abajandarume bakorera Rwanda eh reka mvuge nyuma yo kubaho nyine baje kuvura Rwanda kiramaze gukira ubwo banjyana nyine kunkoresha ama interrogatoire bambaza ahantu twagiye twiba nuko bambaza Kanombe nimwe mwahibye nti nitwebwe icyo cyukiro kwa padre nimwe mwahibye nti nitwebwe bagenda bambaza nahandi hose ubwo nyine ngenda basobanurira ubwo ngubwo barangije ibyabo nyine bakora dossier baragenda baramfunga ba muri gereza inyansa ariko ngiye kukubwira kugiye kuvuga ahantu ha kabiri Imana yo ngiye gukora igitangaza gikomeye cyane. Imana ishimwe. Ya haleluya. Nuko ubwo ngubwo banshyira muri gereza mbamo gereza ya Nyanza. Mbamo ari kugiye kiza kugera kuko abandi barasohokaga gese insohoke. Cyo gihe twebwe nge banyitaga ngo ndo mudangere. Umuntu w'umudangere rero ntiyasohokaga. Yari yemeye gusohoka. Abandi bagasohoka, abandi bakagira gute. Rero igihe nanjye cyarageze nkora kampeni n'abandi bantu bari bunigereza nabo bafite ibibazo nk'ibyo mfite dusimbuka gereza. Ya Nyanza. Rero dusimbutse gye kugura kwahise gucika, nahise ngwa kuri ka kantu bubaka inyuma bita umukugiro, sinzi uko bakite nimbukazi mu Kinyarwanda. Hari ikintu bubaka bagasigaza cy'ikibaraza. Yego. Nkubitaho ivi kubise hivi ukuguru gucikamo kabiri nuko ngirango wakubo wakureba ngirango urabibona yego yibayita fracture rutire ivi ryahise ricikamo kabiri fatiye mu ngasire nyine niyo rutire nyine ni fracture nyine ya rutire yahise icikamo kabiri ucitsemo kabiri rero ubwo ngubwo bahise baza basangaho ngaho nyine abandi bagiye basuruve abaranterura n'umujinya mwinshi diregiteri na waraza ati uyu muntu ibintu akoze ntabwo birakorwa ati rero simushaka muri gereza imvugo isa nk'iyacyagiye nanone imvugo ya kabiri ya burugumestri aravuga ati simushaka ndashaka intumbi ndamushaka mu mwici ntangarukire muri gereza kuko ibintu akoze nta wundi muntu urabikora asimbutse gereza none se ubundi nitumugarura muri gereza tuzamufungira hi yarayisimbutse kandi ayisimbuka ati ni mu mwici nubundi uyu nguyu ni wa wundi wari wapfuye arazuka nubundi ntakwiye kubaho ni igisambo cyananiranye ni muri bya bisambo bya ruharwa bya bindi bihigwa ni mu mwici nuko urupfu rwa kabiri baranyica bagerageza uko bashoboye kose bararangiza ndetse barangije barahambira bashyira no mu biringiti nk'uwo byarangiye bategura abantu binyururu bo kujya ku mpamba baje baraterura barajyana bazi ko bagiye ku mpamba haleluya Yesu wa undi wanyimanye cyagihe nubundi arongera aragaruka ubwa kabiri kunshura ya kabiri aravuga ngo ntabwo mu muhamba arangije arabanyeganyeza bakubita hasi bati wa muntu arazutse nanone baragenda bajya kubibwira diregiteri diregiteri arangije ati uyu muntu niko bigenze
ntabwo tuzi biri muri uyu muntu ni mu mureke ntihagire nongera kumukoraho baraterura bajyana muri gereza kugurukura akomeza kurabora banga kumvura bamera nk'abaguhimi banga kumvura kugurukura abora urabona fracture iyo mu ngasira rotire imgasira yacitsemo kabiri ubwo kwa kugurukwa hitangiye kubora baho muri gereza banga kumvura banga kugera gute ariko kubera imana haleluya amen ya mana ndiho mvuga imwe ishobora byose imwe y'inyemba bazi imwe itagambirira nkuko abantu bagambirira yego imwe abantu bavuga ngo pfaye ikavuga ngo baho haleluya niyo ndiho mvuga amina hanyuma igihe kiragera haza umudogiteri muri gereza gusura abanyururu kandi namakuru yange yarayazi aravuga turi ya muntu kubera iki mutamuzana ngo tumuvure tumuntu niyo yaba afite icyaha cyo kunyongwa anyongwa ariko ari muzima ntabwo byemewe ko umuntu apfa agapfa urubozo bene kuriya arategeka burya abadogiteri barubahwa cyane maze gutegeka atangana narandevu y'igihe bazambagira barangirana bajya kumbaga bamaze kumbaga baravuga ngo barasubiza muri gereza ati ntabwo ibyo bibaho umuntu yaba mubaze baranamukurikirana bakamuvura karindira agakira iyi agakira baravuga bati uyu muntu ni hahanda zaducika bamaze kuvuga ngo nzabacika ati reka ndabereka ukuntu atazabacika arangije ukuguru koko ari kumeza hano ku gitanda hano bashyiraho isima naha bayishyiraho basigaza hano mu ivi hagisima kiremereye cyane kuguru ntashobora kuzamura niyo kwari kuba gukize kubera isima yari iriho kugumaho kuburiri gutyo kurambitseho ariko igihe kiragera nyine kuguru gutangiye koroherwa ahantu hariho hakira hariho hakira ariko ni indodo zari zitaravamo ubwo rero hari ahantu bari wambajije ngo babahungu mwari kumwe byagenze gute ubwo rero haje kugaruka abahungu babiri bamaze kumenya yuko jyewe ndi mu bitaro by'Inyanza baragaruka baraza barandeba bancaho barambona ariko bari bahamagawe na madamu wanje iki gihe arufite madamu ari mfite umudamu yego mwabanaga i Burundi yego ubwo yari yaje yamenye nuko kwiruka nka kose nari namusize i Burundi yego uruba ntago twa iki gihe cyo gushaka ntago twiyetse ntabwo twakivutseho nibirebire byose hanyuma rero ubwo ngubwo madamu wanje nyine arabahamagara baraza bamaze ari babiri bamaze kuza ari babiri barambona bamaze kumbona barahita baritambukira ariko ndababona ariko sinabamenya kuko bari bambaye amarinete ya fime bambaye n'ingofero bazimanuriye mu maso barahita no kwa muganga n'abandinze ntibamenye ibyo ari byo nuko baritemberera baragenda bikoza hirya bikoza hino hanyuma isaha igeze haleluya amen saha igeze ariko navuga ngo nayo ni isaha y'Imana yashakaga kugira ngo yende zandokore nuko baraza bamaze kuza baha madama amafaranga bamaze guha madama amafaranga atuma umusuruveye umwe ati genda uje kuzana byeri tube twinywera umusuruveye aragenda amaze kugenda abahungu baraza bamaze kuza none ubwo bahita banterura babasore baransohoka nabwira abarwayi bose bati mwese muryame mwubike ndamuceceke bahita bansohokana baranjyana bangeza mu ishuri rya hari Inyanza hafi ya misiyoni hari misiyoni hariya y'abakatolike bashyira mu ishuri bajya kuzana ingobyi bashyiramo ubwo ako kanya byumvikana ko ari ubushake bw'Imana buri Imana reka nkubwire Imana yanga icyaha ariko ntiyanga abanyacyaha yego jyewe narabyiboneye n'amaso yanjye imvura iragwa nyinshi cyane maze kugwa banshyira mu ngobyi barangiana ahantu bita ku mugonzi baragenda banshyira ahantu mu nzu ku muntu w'umusaza uwo musaza rero yari umusaza nawe nubwo yarashaje ariko yari warakoze akazi nk'ako twakoraga ariko arasaza ubwo yarasigaye we yiyibira ibitoke kuko nibyo yarashoboye ariko rero nta muntu wapfaga kumugira gute kumutinyuka bagenda bashyira mu nzu we
kuriro baratangira za rusherishe hose biramenyekana mu gihugu cyose ko nacitse kandi ni Kigali bari babizi ko nafashwe hose bashyira hama bariyeri bagera gute ariko barashakisha bibimpfabusa ndakomeza niryamera mu nzu y'uwo musaza n'abahungu nibongera gutembera bigumiraho bakajya bajya guhaha bakaza tukarya gutyo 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 nuko kinyema ko madamu yari yasuye ubwo madamu yahise agi wabihutari yego nuko yahise yigira iwabo none ubwo rero ngewe mbaho ngaho igihe kiragera ibintu birangiye bamaze kubona byibagiranye zaba rero zavuyeho twacinzira yamayaga no muri ntyazo i Burundi to Burundi tuba turahageze amina amen tugeze i Burundi ariko nyakibintira arabushyitsi ronge subira mu ndashaka nkubwire ngo naho ntabwo nihanganye ntabwo nakijishwe ubwo agakiza sindakageraho ariko ndi hafi kukageraho ngiye naringize ngo ahubwo nyuma y'ibyo byose nibwo wenda gatima kakose oya ntabwo aribwo nakishishwe ubwo tugeze i Burundi baba guhungu baragenda bagajya bakajya kwiba bakazana bakangaburira nka tukarya tukanywa nta kintu naburaga inzoga baranzaniraga ibintu byose twose ntacyo twari tubuze na madam ubwo twari turi kumwe bakaduhahira basohoka tukajya mu mahoteli tukajyana twajya muri za safari beach ahantu kurara tubyina tukajyana mu matropicana tukajyana ahantu hose ho munezero nange mbese nta kibazo nari mfite kw'amafaranga bibaga barazaga bakamaho nkuko twajyanye yego eh ubwo noneho igihe kiragera rero nza gukira nange ngira imbaraga ngira imbaraga turajyana ariko kubera ko nuko suko ntambaraga narifite ahubwo nuko nabaga nemeye nizeye n'abantu tujyanye havuga ngo ntituri bwiruke barambwiraga bati ko tutakwiruka twebwe ntabwo twagusiga naburyo butansinda bwa kigoma bagusize kuko wasigaye inyuma nitwari tuwe iyo tunamenya ko wasigaye tukamenya ko bagufashe tuba twaraje tukarwana tukahagukura kandi koko baba baraje kuko ntabwo babimenye ari ahantu twigeze kujya kwiba tugiye kwiba bafata umusore umwe mugenzi wacu baramufata bamufasha arataka twumvise atatse twari tugiye turagaruka turaza turabakubita turamubambura turabajyana kuko nta muntu twabapfaga gutinya nta n'umuntu twasigaga inyuma twari abantu biyemeje naye nta kintu twatinyaga ubwo rero tugeze i Burundi naho mu nyuma ngihutishije cyangwa ubwire ngo noneho hari igihe cyageze ndafatwa bansanga imuhira ryamye fatishwa n'umuntu tutanajyanye ariko cyari igihe kigeze cyo kugira ngo mpure n'ikibazo gikomeye cyane kiruta nibi byose nahuye nabyo kiruta bya bintu byose bahora mu navuye nahuye nabyo kuko ho banyisha urupfu rubi n'abacyagiye ko banyicese ko banyishe bikarangira bahandi bazo ku ebyiri baranyishe birarangira ariko ahandi ho batwishura urupfu rubi ubwo icyo gihe rero haza gufatwa abantu barabafunga maze kubafunga umuhungu mwaza kumvuga anambeshyera tutari kumwe bya bindi umuntu by'amatakira ngo ye yego baramukubita aravuga ngo nuwitwa Faustin ngo twari turi kumwe kuko yaranzitse na gusa baza kumfata aravuga ngo wowe turamuzi ngewe rero nashaka nkubwire ngo icyo giheho nari naranabiretse ndeho ncuruza nacuruzaga imyenda mu isoko umeze nk'umuntu wabiretse nari narabiretse vuga ngo ugende ashaka kwicururiza nongera kwibonera igishoro nongera nge nisubira Tanzania ariko ndashaka nkubwire ngo noneho nagize ntya numva abantu barakomanze bakomanga gihe ki sakomeza ijoro bakomanze nditaba madame arambwira ati ku aturitabye numva umutima wanje aturasimbutse ati ngize ubwoba atabo bantu witabye si beza niko yambwiye ati ubundi kutajyaga witaba wandekaga nkitaba bigenze gute banditabye nuko batibyuka ndabyuka ndakingura mbyutse nshunguye sanga n'abapoli n'abasirikare b'i Burundi bafite amapingu bahita banyambika imodoka yari ihagaze imbere y'umuryango bahita banshyiramo barajyana batangira kunshinja aho hantu uwo muhungu yashinje ndahakana ndavuga nti rwose ibyo bintu ntabwo mbizi arambeshyeye ariko noneho reka nkubwira akaga twahuye nako ubwo ngubwo twari 45 baragenda badushyira ahantu bita muri collection
ni muri gereza ya Mpimba ariko bari bafite ahantu bari barateguye habi cyane uwo bashakaga kwica niho bamushyiraga baragenda bakigenda batushyiramo muri collection muri muntu wese akumba babiri barangije bamaze kudushyiramo batwikisha inzara babantu bose uko ari 45 ngira ngo byihutishe bose barapfuye hapfuye 44 gitangaza gikomeye cyane mwa awantu muri collection kintu nariye cyambeshejeho ariko simvuga ngo nicyo cyatumye mara amezi atatu uko twabara amezi atatu tarya namaze amezi atatu ndi ntunzwe n'amasogisi naryaka gahekenya kamera amazi byumve neza ndashaka kuvuga imana iyi mana nubwo n'umuntu apfuye wawe ntakakubabase buri gihe kiba kigeze Hari Imana ishoboye byose. Imana ishobora kugutunga amezi atatu agashira. Ukwezi kumwe kugashira, kwa kabiri kugashira, ukundi kugashira. Ntupfe. Abandi bagiye. Nashaka nkubwire ngo ko byari bikomeye. Muri abo babiri uko bagendaga badufunga turi babiri. Umwe mugenzi we yarapfuye. Yanga kuvuga ko yapfuye ngo batamujyana, ahubwo ajya murya. Kandi yamutunze igihe, amurya. Ariko uwo nawe yaramumaze arapfa. Ariko je utunzwe n'amasogisi mbako kugira ngo no munsi haleluya ijambo yambwiye abari ryo haleluya kuko hari ijambo yambwiye amaze gukizwa yambwiye ngo ntabwo uzapfa ngo uzarama ngo kugira ngo uje utekerereza abantu imirimo uwiteka yakoze amen isaburi 118 murongo wa 17 haleluya ndangije uwambere arapfa yari umushoferi hano mu Rwanda atwara kwa steri arapfa hakurikiraho nabandi bose mu byumweru nka bitatu hari hamaze gupfa abantu nk'icumi mu kwezi abantu 40 ingahe bari bamaze gupfa mu kwezi n'igice bose bari barangiye uko ari 44 barangije njyewe maramo ukundi kwezi abameza atatu ibintu nariye nayo masage sinariye kindi kintu nariye ni bibiliya nari mfite bibiliya rero ikwihe ku kigero tarakize nicyo kintu bemereraga ko kinjiramo mu gasho kubera ko twiyinjiragamo umuntu wese iyo yakubonaga winyiba kwinjije mwaho hantu yaguherezaga bibiliya avaga ko birangiye ati genda yenda izakurengere ndashaka nkubwire ngo nariye ni mpapuro ndazirya ayo mezi arashira baje kumpamba nanje basanga sindahwana baravuga ngo uyu nguyu usigaye ni mu mureki mu mujyane baragenda baranterura bashyira muri gereza hamwe nabandi marandi mezi atatu ntunzwe n'ikiyiko cyamukaro kuko nari mfite ibiro 15 baramfunze mfite 70 n'ibindi sigaranye 15 urumva sinari umuntu sinari kwicara sinari kweguka no gukurambika no guhumeka sinari ngihumeka haleluya amen imana irongera ikora igitangaza cy'agatatu inyima n'ubwa gatatu bwose ni byinshi cyane shuri imana yanyimanye sinazi vuga ngo nzirangize waje guhura na Yesu gute ubwo nibyo ngiye kuvuga izindi shuro reka nzireke kuko ni nyinshi cyane imana yagiye inkorera ibitangaza ubwo kugira ngo mpure na Yesu haje mu pasteli muri gereza cyane muri icyo gihe n'ubundi ya Mpimba nyirimo ariko ubwo nari maze gukira naratangiye mfite imbaraga noneho ubwo haza pasteli bita Samuel asanga muri gereza ya Mpimba yazaga kuvuga ubutumwa buri chaque dimanche yazaga muri gereza kuvuga ubutumwa apremedi avuye gusengesha mu rusengero bisanzwe yazaga nyuma ya saa sita kaza cyangwa saa sita kaza kuvuga ubutumwa muri gereza
araza akoresha ijambo rivuga ngo nimwihane ngo kugira ngo imitima yanyu bohoke ngo maze imitima yanyu ni yabohoka ngo nimibiri yanyu zabohoka. Haleluya. Amen. Iryo jambo niryo ryafashe utwihane imitima yacu ibohoke ngo nitubohoke imitima n'imibiri zabohoka. Ndavuga nti ninihana umutima wanjye ukabohoka n'umubiri zabohoka. Nubundi naye narananiranye kubohoka ariko kuko bafungaga bafungura ngasubiramo gutyo gutyo. Ubwo cyabwa ari ubwa mbere nari ngiyemo ari inshuro nyinshi. Ibintu byo gufungwa byari ibyanjye, ni ibintu nari naramenyereye kuko no muri Tanzania yana nifite dosiye bita mufungwa mzoefu. Urumva ni umuntu wamenyereye gufungwa ariko yo muri Tanzania ho nafungirwaga fraud. Yego. Eh rero ibintu byo gufungwa ni ibintu byabaye ibyanjye cyane nakunze gufungwa cyane. Noneho ubwo ngubwo uwa mugaba amaze kunyigisha iryo jambo pasteli avuze iryo jambo ndagenda ndapfuka amabaransengera ndangije nakira gakiza ndakiswa. Uwo munsi nibwo wahamagawe. Nibwo nahamagawe ndakiswa. Maze gukizwa ntangira kutanirirwa muri gereza nisomera ijambo ry'Imana. Ariko hari jambo navugiye mu gasho ntararemba ntaragira ntaragera hahandi mbonye abantu bageze mu 10 bamaze gupfa nabwiye bagenzi banje nti mwaretse tukihana ko mubona dupfuye. Barangije barambwira ngo pfa neza wagisambuwe. Ntinyamara twihanye nti harubwo Imana yatugirira imbabazi. Ntimwibuke Yesu ari ku musaraba ni ku gisambo cyasabye imbabazi cyakizijwe ariko kimwiraseho kikawugumaho. Barambwira ngo pfa neza. Ubwo rero nagomezaga gese samba ariko nshaka Imana nuko umuntu atawanyuma ngize Imana. Rero pasiteri aje kuvuga ubwo butumwa ndakizwa ndagize maze gukizwa rero mbamo nguma muri gereza nkijishwe ariko igihe kiragera ngira gute ndataha. Madamu amubwiye yewe yamenye ko akijwe ryare yaje kungemburira. Eh aje nyine ndabimubwira maze kubimubwira ariko we ntiyakizwa ntabwo yahise akizwa. Yaje gukizwa nyine mfunguwe ni yatunguwe kumva wakijwe ntabwo cyane yabyumvishe ntiyabyizeye. Nawe imirimo nakoraga nawe yari imaze kumunanisa nawe kugemura guhora ari umugore w'umugabo ufunzwe. Uyu munsi nafunzwe ejo nafunzwe nawe byaramaze kumugora byaramugoraga cyane byari byaramubujije amahoro. Nawe ntabwo yaranezerewe mubwiye ko nakijijwe byaramunejeje nubwo atahisa byakira vuba kuko hari ibintu yari yaramenyereye atagombaga nawe guhita bimworohera. Iyo umugore w'igisambo burya nimba hari abantu babaho neza nubwo ba ingaruka iba yari urupfu ariko ibisambo bibaho neza. Bisambo birya neza, bisambo birinezeza, bisambo bikunda inzoga, bisambo nuko bibaho. Niyo mpamvu rero nawe yari yaramenyereye ibyo bintu yinyweraga byeri kandi yarayikundaga. Aravuga ati ugakijijwe ntituzongera kunywa byeri biratinda ariko aratinza ayivaho nawe arihana twese tubabarokore tutangira gukorera Imana. Hanyuma rero muri uko gukorera Imana nyine hanyuma nanone igihe cyaje kugera ariko ubwo ni hari ibintu byinshi nagencaho nibyo twese tudutekereza ntabwo nabivuga byose ntabwo byose atubiramba ariko ubwo maho mu gukizwa no mu gutaha rero mbere yuko nkizwa hari ibindi bintu nabanje gucamo. Nabanje gucamo nakoze ubu ngubu nkubwiye yuko nzi ibintu bimeze n'ubupfumu bwa maji ibintu twakoraga byo kurya abana ubundi buryo twakoreshaga byo kurya abana amafaranga bimeze nko kugira nkafata inkoko nkakubwira ngo ugende uzane inkoko ukayizana wamara kuyizana ya nkoko ukayica umutwe
nkakubwira teka ugateka tukarya wamara turiho tuyirya yanko kukazayibona ari nsimba ibyo singiye kubivuga ari kindi gihe nibyishye nibyishye twakoraga haza nkaba nk'uyu mugabo umukire namba twamaze kumenya ko ari umukire tukazamwoherereza inzoka kazagera gutya kayibona iriho iriziringiwe muri saro yambaye amabahasha yambaye amabaruwa avuga n'igihe azapfira yambaye ibintu by'iterabwoba n'ibindi byishye ufata amagi tukayamena akavamwe ibintu bigenda kandi aya majya ari mwana mwana zikwiye izo maraga ubwo zapfaga he n'ibintu abantu biga mu buryo bwawe barabyiga barabyiga n'ubwenge ntabwo ari ibintu bacisha sinakubwira ngo nizampano zikuze mu cyangwa bacisha ariko abantu barabyiga ni ibintu biga ubwo rero muri ubwo buryo bwose nabwo narabukoresheje mu gushakisha amafaranga eh ni byinshi cyane ntabwo navuga ibyo nakoze ni byinshi cyane nahoze nganira n'uyu mugabo ndavuga ngo jewe ninze ibintu byinshi cyane n'ubu no kumva nkenye Yesu ni mwiza cyane haleluya amen amina uyu Yesu ni mwiza ubundi nari wa muntu ushobora ntabwo nashoboraga kuba nzi ngufite amafaranga nyazi n'umubare ngo nzi cyangwa urayafite ngo narindwe kuba naza ngo nyagukureho no mu buryo bwiza unamperekeze ninjire no mu modoka ngende ndeba kandi nyajyanye kandi nurangiza nuza kugera mu hirusange na gupfunyikira amazi nari mfite ubwinshi uburyo bwinshi nagiye nika nashoboraga no kukwereka uburyo ushobora kugukorera amafaranga nkako ukagira amafaranga avuye mu binote ya bitanu ukabona ufite bya bihumbi magana ariko ibyo byose Yesu yarabinkijije amen amina haleluya ndakubwiye yes. ngo nimba narashoboraga kuza nimba mbona unaniye nakubwiraga agenda uzana inkoko y'umukara ifite abantu nkoko wamara kuyizana ukayiguruka ishakisha ifite abana ya nkoko nkaza nkagutegeka ukayica umutwe mu mwanya ukayibona mu bana bawe iyo wamaraga kuyibona mu bana bayo yabasubiyemo baravuga ngo uyu mugabo ibyo yambwira byose nabyemera wowe se ntiwabyemera nubakakanya wabyemera rata nkubwiye nti ngaho yicira umutwe bakakanya ukayica umutwe ukanayiteka twamara no kuyishyira ku isahani ugira gute warangiza ukayibona isubiye mu bana bayo nkakubwira nti nkaguhamagara ngwe nurebe iriya nkoko si yahindi twariye singiriya mu bana bayo wowe ntabwo icyo gihe cyo nakubwira gukora rata nti wagikora icyo cyose cyo cyose ngubwo rero uburyo bundi nabwo nari mfite nakoreshaga ariko Yesu agenda ngirira neza ibyo byose narabyihanye ibyo byose narabiretse nubwo nubwenge bwo twakoreshaga ariko ibyo byose narabiretse niyo mpamvu nguvuga ngo Yesu agira neza amen ubu nkubwira jewe turiho tuvugana ndi wa mugabo ushobora kumara ukwezi ntarabona igiceri cy'ijana kereka ngihawe n'abantu dusenga n'Imana igiceri cy'ijana nta kazi ngira umugore wanjye ntakagira ariko ibyo byose ndabizi nta na kimwe nakora kuko ndi kampara mu Bugande umuntu yarambwiye ati ngwino nkwereke ko tuzizi inzara waretse tugakoresha bwa buryo si ko hari umukobwa uje ufite za miliyoni ufite miliyoni zirenga 50 yaje kuranguza kuyamukuraho jewe ni nko kubipa ndamubwira nti oya nari hani haleluya nukuri reka nkubwize ukuri jewe nari hani nihanye icyaha nigisa nacyo nanga icyaha nigisa n'icyaha nanga icyaha nkanga n'uburyarya nkanga n'ububi n'ibindi bibi byose kuko yaba atari ibyo njye uyu munsi simba nkeri ndakubwiza ukuri ubwo rero ndashaka gukurikizaho maze kwihana none ubwo naje mu Rwanda nyuma yo kwihana na madamu agakizwe nibwo winjiye mu Rwanda kwaje mu Rwanda tuje mu Rwanda Imana ingirira neza ndabucuruza ngira amafaranga mera neza rwose mera neza kuko uyu muntu afite butike eshatu zuzuye ugashyiramo abana mwinshyiramo umukobwa wanjye ndishyiramo madame undi nkayikoramo urumva ko nta kibazo nari mfite nta kibazo nari mfite ibyo byose rero maze kubigira haza ja ryajwi ry'Imana ariko ijwi ry'Imana riza maze kwimuka ahantu bita Inyanza nagiye gukorera ibutari ibutari mu mugi ubwo nongeze ibutari rero umva ikindi gitangaza Imana yankoreye Imana
ihita ingira umuyobozi ngeze butare ngeze butare Imana inkundisha n'abaturage barankunda n'ibiki byose urabantorera ubuyobozi bwo kuyobora commune mbasi mbasi yego ndabona hakurikije ni butare ndayobora muri ubwo buyobozi ni Imana yansanze irangije irambwira ngo ndashaka ko usaje ubwira abantu ibitangaza nagukoreye ndashaka ubwira abantu ko nakuzuye ibutansinda bwa kigoma ndashaka ubwira abantu ko nakuzuye kuri gereza ya Nyanza ndashaka ubwira abantu ko nakuzuye muri gereza ya Burundi kumusaka muri correction ya Mpimba ndareba n'icyubahiro nari mfite nuko nasaga nuko nanganaga utandeba ubu nduruzingo narazingamijwe nibibazo nahuye nabyo cyo gihe nari umugabo munini umeze neza ndangije ndireba ndeba kubyubahiro ndeba kukazi nkora nimba magara imbere y'abantu abantu baza nyakubaha burugomestre turashaka ikibanza nkagenda nkabakatira mu rwabo yeye nkabaha noneho nze guhagara imbere y'abantu mbabwira ngo nateraga gatarina ndavuga ntumva rero mana ibyo byose nabishobora imana irangije inkorera kanu kaga surprise tirera umwana wanje ndashaka yuko twigira ibugandi ukajya gukorerayo ndareba nibyo Kampala ndahazi narahagenze mikorere yaho ndayizi ndavuga ndi gucuruza hariya biroroshye hari n'abandi bantu tuziranye bakorerayo ndahaguruka ngurisha bya bindi byose wumvise nari ntunze ndagurisha mabutike byose ndagurisha ninzu ndagurisha kintu ntagurishije ni isambu ndahaguruka ngi bugande ngeze bugande ya mafaranga ndayakoresha maze kuyakoresha kumbe ni Imana yanjyanye kugira ngo ijye kunyigisha ijye kunchocera bugande inkarange inshyire ku rukarango n'uyu munsi nkiriho iranjyana ngejeje ibugande curuza amezi munani yonyine ibaze gufata miliyoni zingahe mirongo ukagenda ukagera ahantu zigakora umwaka umwe amafaranga agashira gatumurwa n'umuyaga amafaranga ashize reka nkubwire gihe cyarageze mbona nayo kwishyura inzu igihe kiragera mitanda birafatirwa ngurisha utuntu twose twari muri botiki ngurisha iminzani ngurisha ibiki byose birarangira sigara mbura yo kwishyura inzu igihe kiragera ndasonza nicwa n'inzara nkabwirirwa nkaburara dufite abana nubwo byagenze kwa kundi nakubwiye ubwo na nyuma yabwo narabyaye njyana abana bane n'ubu ndabafite n'uyu munsi ubu mfite umwana w'imyaka itatu wumve ko nkibyara kuko utabona n'umusaza umugore wanjye aracyari muto bitewe n'impamvu ba wa mugore wa mbere nakubwiye yarapfuye uwa kabiri arapfa ubu rero uwo turi kumwe n'uwa gatatu tubyaranye abana bane urabyumva aracyari muto rero niwe twari turi kumwe Kampala inzarira twica igihe kiragera wumve ko Imana iziguhana kwa kundi nanze nkavuga ngo ya mana nge nk'umunyacyubahiro ibi ntabwo navuga irambwira itereka icyo cyubahiro cyawe nkigukonkobariho noneho nzakugeze naho utoragura nkamayibovu nari sigaye mbyuka mu mujyi wa Kampala nkawutemberamo ngenda ndeba hasi ngo ndebe ko natora na cya giceri cyaho cya 500 ndakibura igihe kimwe kiragera ntora amaberane y'igitoke nyashyira mu ipataro sinzi nimba byumvise nyashyira mu ipataro nziza cyane rega nkubwire nubwo amafaranga yaranshiriyeho ibugande
baratunze nareka nkubwire nari ngisa neza nari umugabo byibushye udakwiye gutora ibitoki amabere ane atakaye mu muhanda noneho byongeyeho nyakire mu ipataro nziza nari nambaye pataro ya kiyobozi pataro yabakire nambaraga ndu umucuruzi ukomeye nziza nange ubwanjye uko nasaga sinari gutoragura ibitoki ariko Imana ingeza kwitapi kwa kundi vuga ngo mfata umuntu nkamuzamura nkamukura hasi nkamushyira hejuru cyangwa nkabukonkobora nkamukura ku cyubahiro nkamushyira mu mikunguko nange ubwo yari yanyicaje mu mukunguko ntore ibitoki ndagenda shyira madamu ndavugira nti madamu tuno dutoke ntoye ku mwana yavuye ku ishuri arira twari tumufite biga mu wa mbere P1 uyu mwana aho kugira ngo aze kuva ku ishuri yongerarire abantu batwumve batwote bamenye ko tuba twabwiriwe twaburaye waretse tudutoke ukadutekera umwana toya arabyitegereza arambwira ngo ese naho ugeze nti ngugeze aho gutoragura ibitoke mu muhanda ugashyira mu ipataro arangije andirimbira indirimbo arambwira ngo ngo bajyaga bambwira yukugiye ibuga ndabataye ubutindi ndararuka ngibugande ngo naho ugeze nti naho ngeze amarira abunga mu maso ararira arangije patarata twadutoke ngewe ndatwitekera kugira ngo wa mwana naza mbone icyumuka vuye ku ishuri ndatumuka ba muri ubwo buzima kubwirirwa nkaburara ariko Imana yo kabyara wari ugisenga ariko nsenga Imana yo kabyara iza kunkura mu mujyi wa Kampala njyana mu cyara ahantu bita mu Bende ngeze mu Bende ndakomeza nsenga Imana igihe kiragera mba pasiteri aho hantu hose wagendaga yabaga Imana yakubwiye ngo va hano ujye hangaha ni Imana yahankuye mu yita hankura mu mujyi wa Kampala aho nari no kuhagwa kuburyo ari Imana yahankuye yankundishije umuntu mu mujyi wa Kampala ni nawe wahankuye njyana iwabo mu Bende aragenda kira no mu rutoke atura urutoke ry'uruhinga uruhingire uvuye aho mu Bende umuntu aje akababwira ati ndabona byabananiye kwita ku rutoke rwanjye nicyo gihe wa Imana yakubwiye kugaruka mu Rwanda byagenze bite oya ntabwo ari cyo gihe ahubwo cyo gihe aho maze kuhava narakomeje nkorera Imana igihe kiragera baza kunyimika abangira pasiteri uri aho ngo mu Bende cyangwa wagarutse Kampala aya ndi mu Bende mba pasiteri witorero bita Yerusalemu Pentecote Church noneho rero mba pasiteri ariko kubera Imana bya bindi yashatse nubwo nari pasiteri nakomeje mpura n'ibibazo nkanya nsonza nkagira gute ariko kandi nkirirwa mvuga Imana akaba igihe kigera mvuye kuvuga Imana nkaza nkaburara nkirirwa mvuga Imana nkabwirirwa igihe kiragera rero niko nashaka kuvuga naka kantu kuri urutoki yego nayi narubonye ariko uru rutoki rero ndabonaga kuri kubaza aka gatoki ubona nagaciwe n'Imana rutoki rwa mukubita rukoko ese ntubona ko mfite nyezo nyine n'igice uru rutoki rero kugira ngo rucike ubwo ndi pasiteri bibiri na cumi na kabiri kwezi sinyi kwibuka neza ni tariki hari kuri pasika ndabyuka nka pasiteri ugiye gusenga no gukora umurimo w'Imana ndabyuka ariko mbyuka naburaye ameze neza kandi ntaburajwe nuko yenda twageze byabuze nari mburajwe nuko byabuze sinari mbirajwe nuko bananiwe guteka cyangwa ibi ariko nuko byari byabuze fata bibiliya gutcyanye fata mu ntoke ndagenda ngeze epo ndebwe ndagaruka ndavuga ngo ari ku Imana nkorera inyitisha inzara uyu munsi ntaho nge
uyu munsi cyo yivumbura ndivumbura ndavuga ngo uyu munsi ntaho njyamana abandi bariho bararya inyama ni kuri pasika kandi bugande barabaga ndashaka nkubwire ngo ku minsi mikuru ya Noheli na pasika haba hari inyama zibari iseseme noneho ndavuga ngo jewe abandi bariho bararya inyama noneho gembuze n'ibishyimbo mbuse n'imyumbati ariko se we wamana zajya nirirwa mpora igihe cyose mpagarara imbere y'abantu mvuga kuri Imana ushoboye byose mvuga imbaraga zawe mvuga gukomera kwawe mvuga ibitangaza byawe mvuge kugira neza kwawe iyo neza mvuga jya utayingirira n'ukubera iki nisubiriye nimuhira subiri muhira madame we yifatira rata bibiliya n'abana bajya gusenga birananira ko ryama Imana ahubwo irambwira ngo nimfate umuhoro mfate umuhoro ijwi ry'Imana yakubwira neza mfate umuhoro ndagenda nagiye ku giti urumva ngo ngiye kutema nakubise gutyo umuhoro uzamwutse aho kugira ngo umuhoro uteme igiti ikintu cyawufashe nimba ari umugozi wo bya bigozi biranda mu biti kirabufata ugaruka nabi uraza kubita runo rutoke mbona rutarakiye hariye urutoke ruracika rumaze gucika ndavuga ngo nero mana none iki kibazo uragikemuye turakoze kubera kunyishe urakoze mana kukunyishe nubundi bibazo byari bindembeje ariko none ikibazo uragikemuye none urakoze kunyica irangije Imana iraseka cyane irambwira ngo genda usome Zaburi ngo ijana na cumi n'umunani murongo wa cumi na karindwi ndasoma Zaburi se ndabashije ni nayo usome ariko nyine ndangije ndyamye n'urutoke bamaze kurupfuka kuko sinagiye no kwa muganga nta mafaranga nayo mfite muri farumasi niho nagiye barampfuka umuntu aranyishingira barampfuka bagira gute ndyamye ndavuga nari ko wasoma ya Zaburi ijana na cumi n'umunani Imana yambwiye umurongo wa cumi na karindwi nkumva ikimbwira ni uwa cumi na karindwi n'uwa cumi n'umunani ndangije ndayisoma nsanga handitse ngo ntuzapfa ahubwo uzarama kugira ngo utekerereze abantu imirimo Uwiteka yakoze ngo naguhanye igihano gikomeye cyane iyo ni umurongo wa cumi n'umunani ngo ariko mu bihano naguhanishije nta rupfu rurimo amina ubwo rero n'uyu munsi mu bihano Imana yamanishije nta rupfu rurimo nta rupfu rurimo ibyo yamanishije ni ibyo ni ugusonza ni ukuburara ni ukwambara ubusa ni agasuzugu ni ugusuzugurwa gisuzugu ubukene muri make ni icyo gihano yamanishije ariko ndashimira iyi Imana yuko ubu ibyo iriho mbwira bitandukanye n'ibyo ngibyo noneho ubwo nanjye rero ubwo ngubwo nahereye ubwo bya bindi nangaga kuvuga uyu munsi ndiho ndabivuga nta umase uyu munsi ndabwira abantu bose yuko Imana yangiriye neza ndabwira abantu iby'Imana yankishije ndabwira abantu ibitangaza yankoreye ndabwira abantu gukomera kw'Imana n'ibitangaza by'Imana ndabwira abantu imbaraga z'Imana n'ubu mvuye iburasirazuba ahantu bari bampamagaye kugira ngo nze kuvuga iyi Imana kuvuga imbaraga zayo kuvuga urukundo rwayo kuvuga ibitangaza byayo kuvuga imbabazi zayo igirira n'abajura igirira abasambanyi igirira abamaraya igirira abarusi ititaye ku cyo umuntu yakoze niyo mpamvu njya mbwira abantu ntabwo umuntu abakwiye kwanga umuntu ngo amuhoye icyaha yego numvise n'abantu bariho bidoga ngo president yafunguye ngo abashura ngo yafunguye ibiki ariko reka nkubwire burya nubwo ari abahita ngo ni mu ngororamico ntabwo ari mu ngororamico ahubwo iyo abantu bahageze bahigira ububi bwinshi gufungura abantu ni byiza kuko imbabazi ni nziza zirigisha
umuntu yagiriwe imbabazi aravuga ati ubwo Imana imbabariye biriya bintu sinzabyongera. Yego. Ariko yagumyemo arushaho kuba mubi. Kuko muri gereza haba nabantu babi bigisha abantu ibintu bibi. Muri gereza haba batinganye. Muri gereza ibyaha byose bibi niho biba. Umuntu arahagera yageramo agahinduka. Akaba mubi kuruta uko yarari. Niyo mpamvu kugira abantu imbabazi atari bibi, ahubwo imbabazi ni nziza zituma umuntu yihana akisubiraho. Rero ntabwo kugerera kwica abantu umuntu agapfira mu byaha ntabwo ari byo byiza. Ahubwo umuntu abakwiye kugererwa imbabazi kuko akamenya ko mu ijuru hari Imana ishobora byose. Akazigisha abandi imbabazi. Hari umupasiteri nkunda cyane wajyaga ajya akunda kujya mu magereza kwigisha abantu. Ahubwo biriya nibyo byari bikwiye n'abandi bavuga butumwa bose bagahabwa urubasha n'ubushobozi bakajya mu magereza. Kuko nkanjye ubungeze muri gereza ubu mfite byinshi ntavugiye ariko ngeze imbere y'abanyururu nababwira bigatuma nta munyururu utakizwa cyangwa ngo yihane. Amina. Haleluya. Kuko Imana yankijije ntawe itakiza byaha nakoze ni byinshi cyane yakubabariye ntawe itababarira. Imana yambabariye ntawe itababarira. Nukuri. Kuko nibyo bupfumu nibyo byose nakubwiye narabikose. Narabikose. Guteye gukwereza umuntu inzoka, kubona umuntu inzoka yigaragura umuntu mu nzu. Umugore n'abana bagasohoka mu nzu bagahunga. Kuko iyo nzoka ni inzoka utashobora kwica. Ni inzoka ureba yitera bwoba kubera ibintu iba yambaye. Ibintu burabona buriya abantu bafite ubwenge bwinshobora kuyishyiraho ibintu uyibonye wese akavuga ati iyi si inzoka isanzwe. Ahubwo agahunga akava mu nzu. Ubwo nawe ukaba ufite abantu bawe bahita bamwegera akamubwira ati dufite umuntu ubishoboye. Ubishoboye. Umutanzania. Dore ko icyo gihe uhita wigira umunyamahanga. Iyo mpamvu naho se nganira n'uyu mugabo ndamubwira nti ubindimi mvuga za kibantu ni nyinshi. Ngera mu ikongo nkavuga iringa rukagira ngo namize umungara. Mvuga indimi z'igisukuma z'igitanzania z'ikinyamwezi nkavuga indimi z'igihaya n'ibiki byose. Ubwo rero kwigira umutanzania biranyoroheye. Biranyoroheye. No muri Tanzania ubundi abantu benshi banyitaga mangi. Mangi ni abantu n'abacaga bavuga ururimi rw'igicaga. Ni abantu batuye za moshi n'icyo bice bya Arusha ku misozi miremire. Ubwo rero abantu babonaga sa n'abacaga. Buryo ngende no muri Tanzania ntabwo nemeraga ko ndi umunyarwanda kuko nzi igiswahili nshobora kuvuga ntiwumve ko ndi umunyarwanda. Ubwo rero muri ubwo buryo nazaga nihiza umutanzania w'umurusi nkaza gukura iyo nzoka iwawe mu nzu nkakubwira ko iyo nzoka bagutumye ari umuntu w'umwanzi wayigutumye ngo ikwice. Nayikuraho rwa rupapuro nkarugusomera warangiza ukavuga uti koko nari mpfuye. Uranyumva? Ibyo byose rero Imana yangiriye neza yarambabariye yokabyara. Amen. Imana yacu ni nziza. Uyu Yesu sinabona uko muvuga. Njyewe njyananirwa njya muvuga nagera aho ngaho. Hari igihe kijya kigera nagera no mu muhanda nakwibuka ibitangaza bye n'imbabazi ze n'urukundo rwe nakwibuka impfu napfuye. Akagenda nzura ni nyinshi cyane rega sinazivuze. Sinakubwiye mu marembo ya Kirundo ahantu banegeye bakanyica ukuntu nazutse nabanyishe disi barangiza ahubwo mu cyumweru kimwe bo bose bakaba barapfuye. Reka nkubwire Imana buriya igufiteho umugambi. Nta kintu gishobora guhindura umugambi w'Imana ku mwana w'umuntu yamugambiriyeho. Imana ifite icyo yangambiriyeho ari nacyo yambwiye kandi mbwira buri munsi yuko izansazisha neza. Ubu ndeba mfite imyaka 70. Ariko kandi kubwiye ko sigaje nka 50 ntiwabyemera kuko nabivuganye n'Imana. Na 70 ntago murabyemera kwifite. Nyine mu kugaragara urakuze. Ariko nta muntu watekereza ko uwagera myinshi ntiharenze 60. Reka rero nkubwira akantu yende we kugashyiraho. Ubumbonye inzara yaranyisha. Ubu ngubu iyi Imana impaye ibyo kurya. Nkarya icyumweru kimwe. Abantu babona ndi umusore. Icyumweru kimwe cyonyine kimwe. Kuko nibyo. Gye ibyo nkubwiye ni ukuri. Ndashaka nkubwire ngo ejo nahagaze imbere y'abantu ndiho nigisha shaka kwikubita hasi. Inzara irankubita ndaserera
ariko byo bintu ntubigireho inzanzengereza igiye kunkubita hasi ngiye kugwa ku muntu umuntu ahita nsama gutya ubwo rero nimba ameze gutyo ukabuvuga ko nkiri umusore bimeze gute iyo mfite ibyo kurya urumva bimeze gute ngiyewe nakubwiye ngo shajishijwe n'inzara n'ubukene mfite nikaraye ndiho ariko ndashaka nkubwire ngo yewe ubundi imbaraga ndazifite kuko Imana hari cyo yamvuzeho kandi zagisohoza ariko rata yego kuko Imana ntibeshye Imana ntibeshye yakurinze cyane kandi imbwira ikintu kintangaza cyayo nyishimira ntabwo njya nje mva mu gitondo ngeze nimugoroba ntakirambwira yewe icyo cyo kiranazira kuri iki buri gihe yarantetesheje ibimbwira mwana wanje ndagukunda nkwitayeho nzakugira kuko wemeye kumvugira kuko wemeye ugahaguruka wemeye ukabunagenza namaguru ukagira ahantu henshi cyane ujya kuko wabyemeye nanjye mwana wanjye haleluya nanjye nzakugirira neza nanjye zagusazisha neza abana bawe baziga neza abana bawe bazabaho neza abana bawe nzabarinda reka nkubwire wa mwana uwo nta muruzi ujya undoga pe ntibyakunda reka nkubwire ubu mfite diabete maranye imyaka 35 ngo ya mana yandindiye hahadi ngo ntaho yagiye n'iyi diabete n'ubu ngubu ibimenyetso biraza namba inkweto hakaza mwamazi bigaturika bikagera gute hano bigaturika bigagera gute bikaza n'ibimenyetso ikanzengereza bikayibwira ngo urabeshya mu izina rya Yesu ntacyo uzangira mvuye burasirazuba umurozi yarambwiye ngo ampaye yarambwiye ngo ampaye icyumweru kimwe ndamubwira nti icyo cyumweru nkiguhaye wimutse wowe wagiye nti kuko nimba ushoboye kuroga ibuye ndariterura ndarimushyira ntakiragenda uriroge nubonere ibuye urishoboye nanjye uzazundoge kuko nge ndi ibuye haleluya iyo turi muri Yesu tuba turi ibuye rya buye abubatsi bagaye ariryo rikomeza imfuruka haleluya iyo uririmo rata ntawe ushobora kukuroga iyo uririmo rata nturwara iyo uririmo ntabwo upfa kukuri ibuye amina haleluya ririya ntibarirogarata ririya ntabwo risonza iyo barijugunye mu mazi riguma ribuye barijugunya mu muriro rikabibuye iyo barihonze rata ribyara amabuye ntabwo wabyumvise haleluya ibuye ni amina haleluya nge ndashaka nkubwire ngo ndi ibuye kuko ndi muri Yesu nawe ari muri nge uwo Yesu mvuga nuba muri nge amina haleluya ibyo nakoze birahagije narabihaze nababikora ndabaseka ntabundi butumwa njya ngenda mvuga mbwira abantu gukiranuka no kwera no gutunga nabindi nicyo kintu kiba muri nge ntabwo ngenda mvuga bwa butumwa bwo kwizeza abantu amazu ntabwo ngenda mvuga bwa butumwa bwo kwizeza abantu amamodoka ubutumwa buba muri nge Yesu yampaye nuko bwira abantu gukiranuka jambo riri mu Barewi ibice 20 umurongo wa 26 riravuga ngo kuko uwiteka nduwera ngo namwe mumbera bera kuko nange uwiteka nduwera nabwo amina ni nayo ni wo mutwaro Yesu atwikoresha yego no kugenda tukabwira abantu ibyo bwami bw'ijuru gukirana n'umwaka Yesu agiye imbabazi amen. Ibyo bindi byose abantu babwira abantu by'amaso. Haleluya, haleluya nibyo. Niyongera nibyo. Kandi niyo bitasa. Umva reka nkubwire, nukuri reka nkubwire ikintu kisha abantu mwene data. Ikintu kisha abantu muri iki gihe ntabwo abantu bashaka kuba barokore ubukuri. Hari ijambo nkunze kwigisha muri iyi minsi. Riri muri Zakariya ibice 8, murongo wa 23. Riravuga ngo muri iyo minsi ndavuga ngo ni muri iyi minsi ngo abantu 10 ngo bazaturuka mu mpande zitari zimwe mu ndimi zitari zimwe ngo baze ngo bafate ikinyita ngo cy'umwenda w'iki w'umuyuda ngo bamubwire ngo turagukurikira ngo kuko twamaze kumenya yuko ngo Imana iri kumwe namwe haleluya impamvu rero abantu ngo bazafate ikinyita cy'umwenda w'umuyuda nuko ngo bamaze kumenya ko Imana iri kumwe nawe nimba iyo Romani itari kumwe nawe ngo abantu bakumenye kuri kumwe nayo ni iki kizatuma uzarengera abantu uzabwira ndubutumwa kandi abantu nta mana bakubonamo buryo ikintu cyakijije Mordekayi n'abayuda haleluya Mordekayi hari igihe cyageze
umukabo namana akajya muciruhande akavuga ngo nta mupfukamira ntagira gutabande bapfukama bagenzi baramusanga baramubwira batari ko namana we baturi yahura ni iki gituma udapfukamira nako Mordekai babibwira Mordekai preto bati ni iki gituma udapfukamira uriya mutware ukomeye utwara ibihugu bingana gutya cyegera cy'umwami ni iki gituma arababwira ati mpamvu nge ntabikora niye ati nge nukubera ko ndi umuyuda haleluya ngiki cy'abantu babuze muri iki gihe guhamya ko ari abayuda rato yego abantu nibahamya ko ari abarokore abantu barambara inyambaro za gipagane abantu bafite imvugo za gipagane abantu barakora imirimo ya gipagane ariko nimba twahamyaga ko turi abayuda aho turi hose mu mvugo zacu mu mirimo yacu mu bikorwa byacu aho tugenda hose aho dutuye abantu bakamenya ko turi abayuda nta cyatuma abantu bose badakizwa ariko umuntu ntajya kukubwira akakubwira ngo nimba abarokora ari kankaya naka ngo nsinzirirwa nkizwa kubera iki kuko badahamya Imana rero mwene data ndashaka nkubwire ngo jyewe mu buzima bwanjye muri iyi mibereho ndimo shonje mburaye mbwiriwe ndize gute ariko nashaka nkubwire ngo ndi umuyuda ndi umuheburayo w'ukuri amen haleluya ndi umwana w'Imana kuko ni Imana irabinyibwirira ndabyihamiriza ariko mbere sinabihamyaga ntabwo nabihamyaga Imana ishimwe rero tukumvishe byinshi kandi ntagara ubwambere ntagara ubwayo tuzakomeza kugenda tuganire uganiriza abantu iby'imirimo itangaje iteka yakoze amen ubuzima bwawe ubwabyo ni igihamya by'uko Yesu ashoboye yagukura mu byaha yakurindira ubuzima kandi yanaha n'umuntu imbaraga zo kutasubira muri bya bindi cyane rwose kandi mu ri byose tunyuramo buryo Yesu abafite intego cyane rwose abayifite pe abayifite kuko yabatayifite rwose je simba ndiho Imana ishimwe ko wemeye kwinjira mu muhamagaro yagushakagamo igihe kiriho abantu bakavuga ariko igihe isi irimo kwinjiramo nicyo abantu berekana ibimenyetso cyane uburiro weho uri kimenyetso bwaki kigaragaza ko Yesu akora arakora rwose kwashoboye arashoboye pe kwashobora guhindura rwose umutima warakahebwe cyane cyane kandi kwashobora gukura hejuru agashyira hasi nkuko yanakura hasi akazamura ibyo ni ubushobozi bwayo nkuko abantu batajya bibaza hari ibintu abantu badatindaho nyamara nabyo dukwiriye kubitekerezaho yego niba Imana itwara umubyeyi igasiga umwana akimara kuvuka kandi wa mwana agakura akabaho akabaho iyo Mana ifite ubwo bushobozi bwo kuvuga ngo uyaragiye ariko yarasigaye uyarasigaye kandi cyari kumeshaho yaramashereka yego kandi wawe ndiye kumurera mwahura mu nzira akaba umusore muremure munini mwiza ukajya bati uyu se yarezwe ne n'umuryango umeze gute umuryango waturuka umeze gute kandi nta n'ababyeyi asi Imana ishoboye ibi byose niyo dukwiriye kwizera dukwiriye kumenya ngo irabishoboye si byiza si tuyitegaho iby'ubutunzi ni inyongera ibyo ariko byose bitanu irabishoboye Imana ishimwe cyane mu gusoza rero kugira ngo unabone nuko utahavuze ko utaha i Nyanza hari abazakinira ko kugira ngo uba ubigishe mu nsengero utange ubutumwa ndetse n'abazabishobora babashije ko ino miryango ijya kubwiriza mu magereza bakuvugisha ubwo turakenera uburyo bwo kubona contact zawe nimero tugasoza dusenga kugira ngo n'ikindi gihe tuzaganire ubwire abantu imirimo itangaje itagakora amen amen karibu mbere yuko mvuga nimero zanjye hari akantu buriya kanshimishije nabonye ko Yesu akora ibitangaza buriya Yesu ahindura
ahindura byanze guhinduka amen njewe ndashaka nkubwire atari kukubeshya haba ba opeje bo mu Rwanda haba bi Burundi haba nahandi hose no muri Tanzania kuko nagiye nkura naba nabashinja cyaha nta muntu najyaga nemerera cyaha ariko ndashima uyu Yesu ukora ibitangaza we ukuvugisha ukuvugisha ibyo utashoboraga kwemera kandi kindi ndashima Yesu uhindura amateka ibaze kuba njewe nari twaga izina ubundi mfite amafoto nabaga mfashe icyapa gutye cyanditseho ngo Association de Bande Malfaiteurs Police Vol Qualifié Gatarina ni ukuvuga association murabyumva nagatsiko nagatsiko kabantu bageze banabi igereze microphone bongeyeho nagatsiko kabantu babagizi banabi biyongeyeho ubujura bw'indenga kamere vol qualifié ubujura bw'indenga kamere Gatarina vol qualifié Gatarina Association de Bande Malfaiteurs Police Vol Qualifié Gatarina noneho ayo mazina Imana ikaba yarayahinduyemo pasteur murumva rata yuko umuntu wese niyihana akava mu byaha Imana ijye muhindurira kamuhindurira kamwita amazina meza nkuko Yakobo yaretse kwitwa Yakobo akitwa Isirayeli yego nimba abantu banyemereraga bakemera bakihana Imana ikabahindurira amazina uzi kubona Imana ikurigira umuyobozi uyu muyobozi wicarana n'abayobozi warikoreraga amabuye utera ku nzuki yarangiza kubera ko wihanye ikaguhemba kukugira n'umuyobozi mane rashoboye ubona Imana iyi Imana urayumva yariyo Imana ikugira umuyobozi ikakugira umuyobozi mu gihugu cy'u Rwanda wari warafungiyemo novango byarangiye ya Imana ihindura amateka iyi niyo ndiho mvuga eri Imana rata mureke tuyikomezeho nidusonza rata yewe n'ikintu kinezeza n'ukuri sinigeze nezerwa kuva nabaho kera reka nari umuntu mara kunywa inzoga namara kunywa inzoga nkahita nzinga iminya nkahita ntangira no gushotora na mukabari ngo nkunde ndwane nkunde ndwane kandi nari mbishoboye n'ukuri abantu bose baratangara nk'ubu cyane cyane nk'abantu bo mu Bugesera numva nk'iyo zakamabuye na zaruhuha nabandi bumvise bo batangara kuko nari wa muntu baranzi bantu bahatuye benshi n'abantu bimutse bavahantu za Kirundo baza kuhatura n'abantu nabanye nabo no mu bantu banyishe barimo banyica uru rupfu rwa kane nazutsemo aho bita mu marembo ya Kirundo ni Burundi hano hafi y'u Rwanda bo rwose batangara kumva je mvuga Imana kuko bazi ku ikintu cyari muri je bari bazi kwiba bakamenya kurwana byo nicyo kintu abantu bari banziho cyane kuko nararwanaga kandi ngakubita nakubita umuntu sinakubitaga umuntu ngo abyuke pe abadabo bazimuntu bari baranyobeye nakubitaga umuntu igipfusa akagwagaramye ntabyuke n'umwuka ugahera hazu wa kabiri nkamwitaza nkamukubita ariko ubu ndashima Imana yuko Imana amaboko yanjye yagize gute yahinahinnye Mana niyo wankubita urushyi akureba nkaguseka haleluya kubera Imana rata haleluya uyu Yesu twameze ni mwiza cyane iyo ni muri we rata nawe akaba muri wowe n'ukuri mutuzo n'ibyishimo n'ukuri atugerera neza cyane amina amen hari ibintu bidutinya natwe hari ibyo dutinya ibi biturabitinya ntitwongera kubikora ariko natwe hari ibidutinya yego amaruza aradutinya ibintu byinshi biradutinya ibyubaho kabandi babandi babandi bamwe bibiri yivuga ngo mu Bisirayeli ntawe imbwa zizamokera ngo haba mu bantu ndetse n'amatungo yabo rata hari ibitwubaha hari ibitubona bikubarara kubera ko muri twe hari mw'Imana haleluya amen niyo mpamvu rero rata mu buzima nigeze mba nabayeho nta buzima nigeze kubaho bunezeza nk'ubwo ndi mu uyu munsi Imana ishimwe ndaburara ngafata igitabo ngiki kindirimbo nkatukarara turirimba na madame turaburara tukabyina turaburara
tugahamagara abana tukabwira tugasenga imana ati nimugende muryame abana bacu bakatwumvira bakaryama ariko bwacya ya mana yo kabyara tukumva umuntu arakomanze wemwe kwa pasteli ngo mana yambujije amahoro yambujije gusinzira ngo none rantegetse ngo ninza nibiro bitanu byifu atatu karye hallelujah amen hallelujah amen aka nuko mvuga ngo narananutse cyangwa se mvuga ngo nzare bimeze kuriya ubusura bona bigaragara cyane ra umuntu butwahurira hari umuntu twahurira mu muhanda gwasuzugurera ntawasuzugura rwose no kubera iki imana haleluya rero imana itugira gutya reka nkubwire kandi imana ahibera nziza rata mu gipfunyika kibibazo rata hazavamo ikipfunyika kibisubizo kuko tuzi ko tugira ibanga tugendana haleluya kuko hari ijambo nasomye mvuga ngo mbese abayuda barusha abandi iki ariko hari icyo tubarusha tubarusha ibyo Imana yatuvuzeho rata haleluya hari icyo turusha abandi bantu kuko hari icyo tugenda twaravuganye n'Imana wabarozi barakuroga ukavuga uti nubwo baroga niyo utambutse ibintu bakabigutegura uvuga uti nubwo mbitambutse ntacyo naba kuko hari icyo Imana yamvuzeho icyo rero kitarasohora ntabwo nzapfa nimba yarambiye rata ngo sinzapfa nzarama ngo kugira ngo ntekerereze abantu imirimo witeka yavuze ubuse sindiho mbivuga yego haleluya sinkubwiye ko ejo bundi navuye iburasirazuba sindiho mbivuga ntihari nahandi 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 se nzajya none se nimba yarambiye ngo amina haleluya yaravuze ngo bana banje ngo nabamenye mukiri bato ngo mukiri munda zabama ngo nabahetse mu mugongo wanyu ubu rero yarambwiye data ngo izanyiheke ariko iyo mana yo kabyara iguheka ikaguheka ngo ufite nimvi kandi so na nyoko baguta ufite amezi imyaka 3-5 nibongere kuguheka ariko iyo ngo izaduheka ngo kugeza dufite nimvi iyo ninde utayikurikira koko Imana yemera guheka n'abasaza n'abakecuru igashyira mu mugongo iso na nyoko baguheka yaratubwiye ngo ba data na ba mama ni baduta ngo iyo ngo izatwitoragurira ubu nubwo mfite ibibazo bingana gutyo wagira ngo se ubuse mfite abavandimwe bamerewe neza batuye muri uyu mujyi wa Kigali rata ariko batazi naho ntuye uyu munsi ariko Yesu warahazi haleluya nicyo gituma ntazamureka sinzamuva inyuma ntabwo nzamuva inyuma kandi impamvu ntazamuva inyuma ibindi byose ukurikiye rata biraguhinduka reka nguhe nk'urugero abagore bafite abagabo bari bafunzwe na genocide babi jendaga inyuma baba barabaje muri imyaka 20 rashira bafite ibikapo bise ngo sinzamuva inyuma byamashibiboshye mu mashitingi bajye muri ragama bagabo ngo ntibazava inyuma y'abagabo babo kandi koko ntibabavuye inyuma ariko abagabo barafunguwe barabakubita baranabamenesha barababwira ngo nubwo mwatugiye muri ragara ariko mwarasambanaga ariko iyo mana yo haleluya rata imana yo rata isona nyuko barakwangika gukunda abavandimwe barakwangika gukunda barakurogeka rogora bagutegiga gutegura bavukuvumika vumura ni umubyeyi ruta ababyeyi ni inshuti yabera ni igitare cy'amahanga ni we bwirukiro bwacu ubuhungiro bwacu reka mvuge ya numero haleluya reka mvuge ya numero ndasubitsa ariko sinshoje ni 078 43 29 itatu n'icyenda gatandatu yego Imana iba umugisha aka usenge dusoza amena no gusoza iki kiganiro ariko tuzagara n'ikindi n'ikindi yego rwose yego kabisa kandi nabifuza ko wasura mu nsengero kababwiriza ijambo ry'Imana kandi no kubahamya nabo bazagwamagara kare yego rwose usenge amena uri Imana isumba byose uri data wa twese mwiza ushobora byose uri umwami w'abami Mana ndagushima kugira neza kwawe ndagushima imbabazi zawe ndagushima urukundo rwawe ruhebuje rwarundi wadukunza abana b'abantu turi abanyabyaha rugatuma utanga umwana wawe Yesu Kristo
akabambwa ku musaraba ziri bicumuro byacu we nta cyaha yakoze. Mana ndagushima ko wabanye natwe ukaturinda, ntabwo waturetse ngo dupfire mu byaha, ntabwo waturetse mukunzi mwiza ngo indwara zitwice, ntiwaturetse ngo abagizi ba nabi batwice, ntiwaturetse ngo abadayimoni batwice, wabanye natwe uraturinda. Ahubwo hari ingabo nyinshi watanze zirapfa ku bwacu. Cyubahiro ni cyawe, shirwa hejuru urabikwiye, pfukamirwa urabikwiye, nta yindi mana yo gupfukamirwa. Uri Alfa na Omega, uri itangiriro ukaba iherezo, uri Alfa mana, uri Omega, uri itangiriro ukaba n'iherezo. Zina ryawe witwa ndiho, kuko uriho kandi wahozeho, kandi uzahoraho ibihe byose. Niyo mpamvu tugushima, niyo mpamvu tuguhimbaza, niyo mpamvu tugupfukamira, niyo mpamvu tuzahora tukuririmba kubwo kugira neza kwawe n'imbabazi zawe. Gitare cy'amahanga nshuti yabera, ndagushima ko wabanye nanjye, ukandindira mu rugendo nagenzemo, ukaba wangejeje ahantu amahoro. Kandi mukunzi mwiza, ndagushima n'ikiganiro maze gukorana na bene data. Ni ukuri wabanye nanjye, ntabwo wandetse ntiwantereranye, kandi na bene data warabarinze, wabanye natwe. N'ubundi nkuragije ubugingo bwacu, komeza ubane natwe kandi ukomeze uturinde. Komeza tugirire neza, n'ukuri Mana. Ijambo ryawe rusheho gukwira hose, bwiza bwawe rusheho kumenyekana. Mana, ikiganza cyawe reka kidutwikire, reka imbaraga zawe zikore, reka ubwiza bwawe bukore, reka Mana urukundo rwawe rukwire hose, reka batakuzi nabo bakumenye, kuko bamenye kuri Imana kandi ushobora byose. Ndagushima rero ibitangaza wakoze, warandinze urinda n'umuryango wanjye, kandi warinze na bene data turi kumwe, warinze itorero urinda abakozi b'Imana, kandi n'uyu munsi uracyaturinze. Ndagushima kukirinze n'igihugu cyacu Mana, kuko ibi byose tuvuga ntaho twabasha kubivugira igihugu turimo kidafite amahoro. Rero ndagushima ko warinze igihugu cyacu, ukarinda abayobozi bacu, ukarinda umukuru w'igihugu, ukarinda abo bayoborana. N'ubundi rero Mana, komeje kukuragiza byose, komeza ubane natwe, komeze kuturinda, urinde igihugu cyacu, urinde abayobozi bacu, urinde Mana aba bakozi biyi ni radio n'ubiyi televiziyo. Komeza ubagirire neza, komeza ubaha amahoro, komeza Mana ubagure imirimo yabo yagure. Urakoze Mana, ndagushima Mana ko banyakiriye, nabo bagirire neza. Cyubahiro n'igikomeze kibi cyawe, reka izina ryawe rikomeze rishyirwe hejuru, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo tubisabye. Amen, haleluya, amen, amen.